Aho intaganzwa yicaye ntihava. Ni umugani rero waciriwe Gashegu nyuma yo kwituma mu bihu kubera ubwoba. Uyu mugani Abanyarwanda bawuca iyo bashaka kurwana ku muntu cyangwa se bashaka yuko batamuseka, nibwo bagira bati aho intaganzwa yicaye ntihava. Umugani wakomotse kuri Gashegu wo mu Kabagari, aho rero ni muri Ruhango, umugaragu wa Marara, ubwo yaburanaga kwa Gahindiro ahagana mu mwaka w'1700. Intaganzwa rero ngo zari umutwe w'ingabo z'Ibunana, aho nyine hitwaga Ibunana, ngo zagengwaga na Marara ya Munana wa Gihana cya Cyilima Rujugira. Umutware wazo rero uheruka ni Bwanakweri bwa Nturo ya Nyirimigabo ya Marara. Nuko rero ku ngoma ya Gahindiro, Marara ahigana Rugaju rwa Mutimbo, bahigira kuzatera umuhima witwaga Murari. Rugaju rero ngo yari umutoni w'akadasohoka kuri Gahindiro, agatwara uruyange n'abashakamba, naho Marara akaba umuvandimwe wa Gahindiro. Bukeye Gahindiro atanga cyangwa se agaba umugaba uruyange, abashakamba n'intaganzwa batera kwa Murari. Bageze mu nzira, Marara asezerana na Rugaju ko batera ku mugaragaro bakamenya ingabo zirusha izindi. Rero ngo bamaze kugenda, yewe bamaze gutandukana, Marara n'ingabo ze nyine bajya inama bati dore dufite ingabo nkeya, none rero reba Rugaju afite imitwe ibiri ikomeye y'ingabo ari y'uruyange ndetse n'abashakamba. Aho kugenda rero tubangikanye ku mugaragaro, dukwiye kutarara iri joro, ahubwo tugatera muri iri joro, tugatera Murari tukamutsinda tukamwica. Inama rero barayinoza, bagenda mu gicuku cya mbere basakiza kwa Murari, urugo rurashya, Murari arapfa. Murari arapfa rero yicwa na Gashegu ka Mugema. Yari umunyiginya, umunyenzoga rero, we yari n'umugaragu nyine kwa Marara. Bukeye Rugaju n'ingabo zibyuka zigiye gutabara, zihura n'abavuzi b'amacumu baje kubwira Marara ko Murari yapfuye, bakaba bashoreye iminyago. Rugaju abibonye rero biramurakaza cyane, ndetse biba inkomoko y'urwangano rwe na Marara. Marara rero ajyana iminyago ibwami. Rugaju we ngo yanga kujya ibwami, ngo yararakariye Marara cyane kubera bwa butoni bwe nyine bwo kwa Gahindiro. Rero ngo yashakaga ko Gahindiro yaza akamuhendahenda akamwinginga. Hashize iminsi rero Rugaju nyine atagera ibwami, bitera Gahindiro ubwoba. Amusanga ku kiraro amubaza igituma atakigera ibwami, undi ati sinabona aho nca Gashegu. Gashegu wahize ko azanyica, ubwo ngo yari amaze kwica Murari wazangerekaho, hanyuma ashira agahinda. Gahindiro agarukana uburakari bwinshi, ajya ibwami abaza Marara ati niko Marara, ngo umugaragu wawe Gashegu arashaka kunyicira umugaragu Rugaju. Marara ati nzi ko Rugaju yakuroze. Ati Gashegu yabasha ate kwica Rugaju? Niba Rugaju ashaka kumwica naza mutware amwice, kuko icyo cyo akubwiye cyose ukemera, ariko rwose ntibishoboka, niba ashaka kumwica azamwice. Gahindiro ati ese yicwa niki? Marara ati yicwa nuko Rugaju nyine yamurakariye akamuririra. Gahindiro ati ntabwo azapfa atabonye umushinja ngo aburane atsindwe hanyuma abone kwicwa. Bamaze kubivugana rero Rugaju abaraje. Gahindiro akimubona aramubwira ati nkuba y'imiheto, nagira ngo dutumire Gashegu umuhe umushinja uko ashaka kukwica. Gashegu aratumirwa, atumirwa ubwo rero azi ibwami. Rugaju azana umushinja, barapfukama baraburana. Gashegu rero ngo agira ubwoba arnya mu bihu yambaye. Intaganzwa rero zangabo nyine za Marara zirabibona, bose bicara iruhande rwe bamuta hagati ngo indi mitwe y'ingabo nyine itaza kubibona ikamuseka. Gashegu aragumya araburana rero kugeza igihe atsindiye. Gahindiro abwira Gashegu ati haguruka waratsinze. Gashegu aramusubiza ati aho intaganzwa yicaye ntihava. Intaganzwa zose rero ziboneraho zivuga ziti aho intaganzwa itsindiye ntihava. Ubwo rero bangaga ko babona ko yagize ubwoba akahanya. Nuko rubanda rundi barikubura hasigara intaganzwa. Intaganzwa rero zirasigara zitangira guseka Gashegu ziti waneye mu bihu kavuna umuheto. Iryo jambo rero niryo ryanabaye karande, ugize ubwoba wese akavuga ngo yaneye mu bihu. Naryo rero ryaturutse kuri Gashegu ubwo yaneye mu bihu imbere ya Gahindiro kubera ubwoba bw'uko yabonaga agiye gupfa. Kuva ubwo rero ayo magambo yombi yaturutse kuri Gashegu ahinduka insigamugani. Umwe bakawucira kubona ko umuntu nyine yagize ubwoba ari mu makuba, bati yaneye mu bihu. Undi bakawucira gushaka gutera umuntu akanyabugabo, bamugira bati aho intaganzwa yicaye ntihava. Ubwo rero babibonaga kuri mu makuba, cyangwa se bakabona ko badashaka kuguta uri wenyine, hanyuma bakagira bati aho intaganzwa yicaye ntihava. Abagabo bandi rero babivugaga kubera yuko Gashegu bari bahuriye mu mutwe umwe w'ingabo zo kwa Marara. Ngaha rero aho ducumbikiye umugani wacu uyu munsi. Uyu munsi twavuganye ku mugani ugira uti aho intaganzwa yicaye ntihava. Kenshi rero Abanyarwanda bakunda kubikoresha, bakabivuga mu misango y'ubukwe cyangwa se bakabyita ikinyarwanda cy'impotore, ariko mu by'ukuri imvano cyangwa se inkomoko y'umugani naha yaturutse. Waturutse kuri Gashegu. Gashegu rero wabaga mu ngabo zitwaga intaganzwa, zikaba izo mu mutwe w'ingabo wo kwa Marara. Marara akaba mwene se wa Gahindiro, Gahindiro akaba mwene se Ntabyo, akaba kandi umwami w'u Rwanda. Naha ducumbikiye umugani wacu uyu munsi rero. Ibirari by'insigamigani byo nakagaruka, kandi tugusaba gukanda kuri subscribe aho hasi kugira ngo wiyandikishe umenye imigani yacu igihe cyose twashyizeho umugani uwumenyera igihe. Niba rero ukeneye kumenya umugani runaka twazagusomera se twazagushakira, turagusaba kwandika muri comment aho hasi ukadusaba umugani, tukawushaka tukawugusomera tukakubwira aho waturutse. Imigani yacu rero tuyikura mu gitabo cyiswe Ibirari by'insigamigani. Ni igitabo cya Minisiteri y'Uburezi, igitabo cyanditswe ahasaga mu mwaka w'1980. Mugira amahoro y'Imana y'u Rwanda, tuzasubire ubutaha. Bari nyakura abimuhira bari hanagura icyuya mu gahanga dore umunsi uragiye, icyuya mu gahanga umunsi urashize. Ukwezi kuracanye inyenyeri nazo ziraje, ikamba ryazo rirazisaga rirasabagira kw'ijuru ry'iwanyu, mu kirere cy'iwacu niko kabyino. Ngaho se jya mu nzu dore imbeho ni yose, genda ufata agapira ukinge mu gatuza. Ibitotsi ni byinshi urugendo narwo ni rwose, uyu munsi sinkikubonye fata iyo nzira nk'imwe yo mu nzozi, duhurire iyo mu mpinga y'imisozi, iwabo wabatashye aho dukura abana, impeta y'umubano mu ibanga rya giha.